ugasigara ubona diplome yawe kuko ntacyo yakumariye wayireba ukayifata nk'igipapuro gisanzwe ariko Imana ivuganye nawe ngo ntibyarangiye Imana ivuganye nawe ngo ntuzigere uturize uwiteka wihwema ngo komeza umutitirize kugeza igihe uzahindukira ishimwe ku isi nta gisasu kirasa Imana nta kibombe watera Imana nta mbunda wayirashisha ndabashohoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwebwe ndabashohoje mwebwe mukurikiranye Kwizera Yesu TV abari mu gihugu cy'u Rwanda uko muyikurikirana mu bihugu by'amahanga ahantu henshi hatandukanye bihugu by'abaturanye ndabizi ko muyikurikira muri abantu benshi turabashohoje mwebwe mukurikirana ijambo ry'Imana rero kuri Kwizera Yesu TV amahoro y'Imana nabe muri mwe ni ngiyewe mukesha Imana meritanzwe ku izina rya mama Charlene Imana nibaho umugisha Imana y'amahoro ikomeze kubishimira turabashohoje rero mwese abari ahantu henshi kandi hatandukanye dushimiye Imana iduhaye ijambo ryayo muri iki gitondo kandi ikabitwemereye kurivuga inariduhaye nawe kandi ikaba yarakurinze kugira ngo uryumve riguhindure ni umugisha ukomeye kuko wapfuye nta kintu yumvise kandi wapfiriye mu byaha nyine byarangiye uri muri koma nawe nta mahirwe afite yo kugaruka ariko wowe Imana yaguhaye amatwi yo kumva ndetse gw'amaso yo kureba Imana rero nishimwe cyane reka tubanze dusenge Imana hanyuma tuyiragize iyi gahunda idufashe ifashe nge uri kuvuga ariko nawe ntikureke wowe uri bwumve kuko nta muntu numwe uzazira ibyo yakoze gusa ahubwo azazira ko atumvise Imana turagushimye muri aka kanya no muri iyi minota kubwo kugira neza kwawe kwabanye n'isi yose wabaye mu ruhande rwa buri umwe mu ruhande rwe aho ari ukuboko kwawe kwiza kwabanye natwe waduhaye kubaho no kuramuka nuhabwe icyubahiro kandi ushyirwe hejuru ndakwinginze kugira ngo dufashe muri uyu mwanya ndasenze kugira ngo uze utubwire icyo kuvuga utwereke icyo kubwira isi utwereke icyo kubwira abantu bawe barushye icyo kubwira abantu bawe bagutegereje baba ndi bakwizeye bakakwiringira kandi abateze amatwi ubahe guhindurwa n'imiburo yawe ubahe gukomera no kwizera ijambo ryawe ribagirira umumaro twese rero ari njye wigisha n'abigishwa turakurindiriye kuko buri wese afite icyo gushakaho muri uyu mwanya ngushimiye umuteguro mwiza waduteguriye mu izina rya Yesu Kristo amen rero Imana nishimwe cyane uyu munsi ndashaka kongera kubabwira ngo dukomeze dutitirize intego y'ijambo no gukomeza gutitiriza dukomeze dutitirize dusenge dukomeze dutitirize duhamagara Imana dukomeze dutitirize tugume ku Mana tuyititirize ntitubirambirwe oya turabyemere gutitirize katurebe muri Yesaya 32 umurongo waho wa gatandatu ngo yewe Yerusalemu shyira abarinzi ku nkike zawe ntibazaceceka ku manywa na ninjoro yemwe abibutse Uwiteka ntimugatuze kandi ntimukamuhwemere kugeza ubwo azakomeza i Yerusalemu akahahindura ishimwe ku isi haleluya mureke subirema aya magambo ngo yewe Yerusalemu shyize abarinzi ku nkike zawe ntibazaceceka ku manywa na ninjoro yemwe abibutse Uwiteka ntimugatuze kandi ntimukamuhwemere kugeza ubwo azakomeza i Yerusalemu akahahindura ishimwe mu isi haleluya Imana ni ishimwe ngo yemwe abantu bahamagara Uwiteka yemwe abiringiye Uwiteka ntimwihwema ngo
ngo ahubwo shyize abarinzi ku nkike zawe. Mureke mbabwire intego y'iri jambo, ikintu ushaka ko tuganira. Ndashaka kukubwira ngo wihwema gusenga kugeza igihe uzahindukira ishimwe ku isi. Imana ishimwe, haleluya. Ijambo rya nyiri ijambo, ijambo ridacuya, ijambo ridahinduka, ijambo ryavuzwe n'akanwa k'Imana, ijambo ryaturutse ahera, ijambo riturutse ku Uwiteka. Imana ivuganye nawe mu ijambo ryayo ngo yewe Yerusalemu we, ariko aka kanya ntabwo ari Yerusalemu iri kubwirwa, aka kanya Yerusalemu ni wowe unteze amatwi. Imana ivuganye nawe ngo ntuzigere uturiza Uwiteka wihwema, ngo komeza umutitirize kugeza igihe uzahindukira ishimwe ku isi. Imana nyihaye icyubahiro. Mureke mbabwire, wihwema kugeza igihe uzahindukira ishimwe. Iri jambo rirakomeye. Ubwo se nimba ari ukuzahinduka ishimwe, ubu tuvugana uri ikindi kintu, uri ikindi kintu, uri ikindi kintu. Nta shusho ufite mu maso y'abantu, nta shusho ufite mu maso, nawe ubwawe urireba ukiyoberwa. Wabuze, umva, wabuze icyo wakiyita, nawe ubwawe urireba ukiyoberwa. Ariko Imana ivuganye nawe mu ijambo, wituza, wiceceka, wibivamo, wibireka, wiparika gusenga, wigabanya ibihe byo gusenga, wireka gukizwa, wireka gukiranuka, wireka kwizera, wireka gukorera Imana. Komeza uyihendahende, ukomeza uyititirize. Sifa kwa Mungu, haleluya. Uyititirize uyisenga, uyititirize uyikorera, uyititirize uyizera, uyititirize uyubaha, uyititirize ukiranuka. Umva ngo kugeza igihe wowe ubwawe uzahinduka ishimwe ku isi. Abantu bajya babaho mu buzima budasobanutse, ukiga ukayaminuza ariko ukabura akazi, ku buryo n'uwo gutanzeho minerivare yicuza icyatumye ayitanga, ku buryo nawe wicara ukabara amajoro waraye wiga ukuntu washyize ibirenge mu mazi kugira ngo ukunde ugire ubwenge, kugira ngo ubone diplome, ariko ugasigara ubona diplome yawe kuko ntacyo yakumariye, wayireba ukayifata nk'igipapuro gisanzwe. Ariko Imana ivuganye nawe ngo ntibyarangiye. Ntabwo byarangiye, umuntu nabwira ngo byararangiye ni umuntu twamaze gushyingura, twamujyanye mu kaburi, tukamugerekaho igitaka, tukamushyiraho umusaraba, tukavuga ngo urabeho. Uriya muntu byararangiye pe. Ariko wowe ugihumeka, naho waba uri umunyabyaha, haba hari amahirwe yo kubikira. Naho waba waraguye, hari amahirwe yo kubyuka. Naho ibyiringiro byakama, hari amahirwe yo kuvoma ibindi. Naho watakariza Imana icyizere, hari amahirwe yo kongera kukibona. Naho ubwawe wakwitakariza icyizere, hari amahirwe yo guhinduka undi muntu. Imana ihabwa icyubahiro. Imana irakubwiye ngo wikikuraho amaboko. Naho abantu bagukuraho amaboko, naho ubuzima bwawe bwakubwira ngo nawe yikureho, naho uburwayi bwakubwira ngo ikureho amaboko, naho imibereho yakubwira ngo ikureho amaboko. Kuko ibintu bivugana n'abantu n'umuntu mu buzima ni byinshi. Ari umubiri wawe muravugana, ari ubuzima bwawe muravugana, ari abantu muravugana, ari nawe ubwawe urivugisha. Naho byose byakubwira ngo tugukuyeho amaboko, nje kukubwira ngo ntibirangiye. Komeza utitirize, ntuhweme ngo kugeza igihe uzahinduka ishimwe. Erega burya ubuzima urimo nibwo bukwicaza ahantu. Iyo wahahagurutse ubuzima burahinduka. Uzi ko ubuzima buhinduka n'abakwanze bakakugarukira. Uzi ko ubuzima buhinduka wari ufite umuryango. Reka nkubwire, hari umuntu ubaho mu muryango akamera nk'utagira famiye kubera icyiciro cy'ubuzima wicayemo, ariko ubundi buzima bwahinduka, amateka yahindutse,
wajya kubana ukabona umuntu aje kugusura ati burya ndi mubyara wa papa wawe, undi ukabona aje kugusura ati burya mama wawe na mama baravukanaga, ukabona undi araje ati burya papa wawe yari mubyara wanjye. Sha famiye ikaza do bakirunda, nje kukubwira ngo ntibyarangiye utaragerekwaho igitaka, menya ngo haracyara amahirwe uwuri we wese. Mureke mbabwire ababisiraheli, abisiraheli babaye igitutsi mana yo mwijuru. Iyo mbonye ubuzima bw'abisiraheli, reka mbabwire abisiraheli bari bafite amasezerano na niyi saha mu bihugu bibaho, mu bihugu bibaho burya igihugu cya Isiraheli bariya n'abana bisezeranyo bafitanye amabanga n'Imana, bafitanye Isiraheli, Isiraheli bafite ibintu Imana yavuganye nabo. Ariko reka nkubwire abisiraheli muri rusange mu buzima bagiye bagira, bagiye bahura n'ubuzima burimo ibihato, bagiye bahura n'ubuzima burimo amadodani, bagiye bagira ababisha, bagiye bagira abantu babica, bagiye bagira abantu babima inzira ngo bitambukire, bagiye bagira abantu babakandamiza, bagiraga abantu babakoresha uburetwa, bagiye bagira abantu babakandamiza, bagize ubuzima buryana, baragenda bahinduka igitutsi mu maso y'abantu. Ariko Imana ivugana n'Abisiraheli, ivugana nabo irababwira ngo mugomba guhirimbanira icyubahiro cyanyu, mugahirimbanira ubuzima bwanyu, mugahirimbanira icyo navuganye namwe kugeza igihe mukigezeho. Ngenje kukubwira ngo ntuzigere ucogora, ntuzigere ucogora kuko amapaje y'ubuzima bwawe ntago arashira. Haleluya. Paje z'ubuzima bwawe ntizarangiye, amapaje y'umuntu arangira twamushyize mu isanduku niho abarangije, ariko agihumeka ibitabo biba bicyandikwa, hari andi mapaje akuri imbere. Haleluya. Ntago paje zanditswe ari iz'umubabaro n'ibitwenge birahari, ntago paje zakwandikiwe ari iz'amaganya no guseka birimo, ntago paje zakwandikiwe ari izo kuvugirizwa induru n'impundu zizabaho di. Paje zawe ntago zarangiriye ku bushomeri, paje zawe ntago zarangiriye mu gucikiza amashuri, ntago byarangiye mu kubura ababyeyi, ntago byarangiye mu kubura famiye, ntago byarangiriye mu kubura inshuti, ntago byarangiriye mu kubura abakwitaho. Nje kukubwira ngo hari andi mapaje acyandikwa ku buzima bwawe. Uzi ko umuntu yica kandi agihumeka, uzi ko abantu benshi mwishinguye mukishingura mukishyira mu isanduku, mukishingura mukijyana mu mwobo, mukishingura mukishyiraho imisaraba, shitani akabashingura akabahamba. Nje kukubwira ngo haracyari ibyiringiro, komeza uharanire icyo ugomba kuba cyo. Imana yawe ntizacogora kukumva. Ntabwo Imana imeze nk'umuntu, Imana ntabwo imeze nk'umuntu. Umuntu ushobora kubwira ikibazo mu gitondo na nimugoroba bakakurambirwa, umuntu ushobora kujya uhora ukomangira yagera hakabona isesemi iramwishe, umuntu uhoza uburwayi bwawe kwa muganga bakakurambirwa, umuntu uhoza ikibazo cyawe kwa gitifu akageza ubwo akwinuba, umuntu hahandi tugenda tudepoza burya hari igihe tubagera hano bakarambirwa kumva imanza zawe, bakarambirwa kumva ibyawe n'abana, bakarambirwa kumva iby'abana bawe bakoze bibi, bakarambirwa kumva iby'umugore wawe n'umugabo wawe yakoze bikabatera isesema abantu bikabagera ha. Ntabwo Imana ari uko ikoze, ntabwo igi kirwa, ntabwo Imana ijye uhema kutwumva. Imana ifite umutima urenze w'abantu, ifite imbabazi nyinshi zikomeye. Nje kukubwira ngo hari undi muntu ukwitayeho kandi ugukunda. Haleluya. Imana ishimye, ntabwo byarangiye. Abisiraheli bari mu buretwa bwo kwa Farawo bari bazi ko byarangiye, bari bazi ko byarangiye kuko bari bahamaze imyaka myinshi, bari bazi ko byarangiye kuko bari bagoswe n'amaboko akomeye, bari bazi ko byarangiye kuko nta mwambasaderi, reka mbabwire haleluya, nta mwambasaderi w'Abisiraheli wari uri mu Egiputa, ntawe bari bafite.
ubundi hari igihe uba mu gihugu kitare cyanyurata, haleluya, hanyuma ariko hakaza umwambasaderi ubahagarariye muri icyo gihugu, wagira n'ikibazo ukirukira kuri ambasade yanyu ukavuga ikibazo kandi koko bakagufasha. Abisiraheli nta mwambasaderi bari bafite mu gihugu cya Egiputa, barakebukaga bakabona ibiboko, bakebuka bakabona abasirikare bo kwa farawo, bakebuka bakabona oda farawo yatanze, bakajya babona igitsure nicyo cyabahoragaho, bakabona ijisho ribi niryo ryahoraga imbere yabo, bahoraga mu mubabaro, baryaga umubabaro bagasomeza umuruho, babagaho mu buzima bukakaye. Haleluya! Ariko ngo Uwiteka ngo yitegereje Abisiraheli ngo bari Egiputa ngo yumve umuniho wabo. Mwari muzi yuko abantu benshi batazi ko Imana ijya yumva umuniho, abantu benshi bazi ko ibyaba Imana itabizi, abantu benshi bazi ko Imana yabataye disi, abantu disi bazi yuko Imana itareba, Imana burya ireba kurusha abantu. Kandi mureke mbabwire, burya Imana itareba kandi Imana itumva kandi Imana idakora, burya ku byago twari dufite byari kwikubishuro 70 cyangwa zinarenze, burya Imana irareba kandi ireberera isi yose, ireberera mu bihugu dutuyemo. Imana imigambi iba yacujwe ni myinshi, imipango ya Satani iba ni myinshi, ngo tudafite umwami Yesu abadayimoni baduhindura. Ariko ndashaka kugutangariza yuko hakira amahirwe. Mana nishimwe. Abisiraheli barababara, bahura n'iminiho n'imiruho, bagira ngo byararangiye, bakora ikintu bita kwiyakira, bariyakira, bumva ko bazapfira ku matafari yo kwa farawo, bumva ko bazapfira mu kubumba, bagira ngo bazapfira ku kiboko. Ariko igihe kimwe Imana itungura Mose, Imana ishimwe, iramubwira ngo ndashaka kugutuma. Imana yatumye Mose, Imana ihabwa icyubahiro, Imana ituma Aroni, Imana nishimwe, ihagurutsa abakozi bayo kugira ngo bagende bakure Abisiraheli hehe mu Egiputa. Imana ikora imirimo n'ibitangaza, Abisiraheli baratungurwa, batungurwa n'ukuntu Imana yabagarutseho ikabakiza amatafari ya kwa farawo. Burya buri wese afite itafari ari kubumba, buri wese afite uburetwa buturuka ku badayimoni, hari uburetwa kandi Shitani adushyiraho uburetwa bwe, haradufungira n'agafunga umugisha wawe, hafunga ubuzima, agafunga ibyishimo mu bana, agafunga ibyishimo mu rugo, agafunga ibyishimo mu kazi, agafunga ibyishimo aho usengera, agafunga ibyishimo mu baturanyi, agafunga ibyishimo. Reka nkubwire, aho wakuraga guseka agafunga, aho wakuraga kwishima agafunga, aho wakuraga ibyiringira agafunga, aho Imana nishimwe. Ariko Abisiraheli ngo batungurwa no kumva inkuru bakora mu Egiputa, Abisiraheli batungurwa no kubona ubutabazi buturutse ku Mana, batungurwa no kubona Imana. Reka mbabwire, ibiganza bya farawo, amaboko ya farawo, amaboko ya farawo, se ninde mu Isiraheli wari gupezanya nawe? Nta wuhari. Farawo yari afite ubugome, yari afite umutima mubi, yangaga Abisiraheli ngo barabahagarikiraga bakavuga ngo nimubumbe, bakabaha umubare wo kubumba amatafari. Ariko ndashimira Imana ifite amaboko magari, ifite amaboko magari, nta rugamba ruyinanira, nta mudayimoni wayinanira, nta kaga kayinanira. Turashimira Imana, Imana. Ariko Imana yitabaho koko, ubu biba bimeze bite? Babona amaboko y'Imana ngo bageze noneho ku nyanja, ngo babone imbere inyanja, mu mpande babone imisozi, ngo bakebutse, ngo babone ingabo z'Abanyegiputa ngo zirabakurikiye, ngo kandi Abanyegiputa, ngo farawo ajya gukurikira Abisiraheli. Mureke mbabwire, ngo yarebye abasirikare bazi kurwana. Mureke mbabwire, Imana iyo ijya kwica abantu irabahombya. Ngo yarebye abasirikare, burya Imana irahana. Uzi ikintu Imana yakoreye farawo? Burya ahantu yari yicaye mu ijuru yari ifite umujinya, ifite n'umubabaro, yari icaraga ibona
ukuna bisiraheli bari kwinjiriza Egiputa uzi kugira ngo babumbe amatafaranga na kuriya nkayo babombaga bubaka imiturirwa bubaka ibihome bakoresheje amaboko y'abisiraheli ariko umwisiraheli ntabike ni faranga ntarye neza agahora ku giti ariko Imana aho burya yari yitaye nuko abisiraheli batabirebaga burya yaravugaga ati umutungo w'abana banjye amafaranga yose binjije mu Egiputa farawo nzaguhombya ntani rikuta rimwe ntani faranga iri na rimwe uzasigarana burya yari bibiki uzi ukuntu Imana yahombeje abise abanyegiputa ngo maze ngo bareba ngo amagare y'intambara yayandi ariko yayandi yenyewe ariko abantu bazi kwibeshya nta gisasu kirasa Imana nta kibombe watera Imana nta mbunda wayirashisha nta gitsure wayireba ni Imana tudaturanye ifite ahantu yibera hatarakavuyo nta stresse nta wayikubita kudeta nta wibaza ngo ukora iki ibyo yanzuriye mu ijuru bisohorera hano mu isi ikimbabaza n'ukuntu mutazi ukuntu ikora ikimbabaza muziko iceceka ariko burya igivuga muziko ihina amaboko ariko burya igikurambura igakora sifa kwa Mungu ndishimye cyane Imana igira umubabaro farawo ntiyabibona igira umubabaro abisiraheli ntibabibona umujinyi Imana yabikiye abanyegiputa twigeze tubona hariya mu nyanja maze ngo areba abasirikare babandi bari bakomeye babandi bazi iby'intambara maze agira ngo aje guhangana n'Imana akoresheje amasasu nta kuboko kujya kurwanya Imana ngo kuyishobore twasomye ijambo rivuga ngo ntutuze ngo kandi ngo ntuhweme ngo kugeza igihe uzabera icyubahiro ku isi ngo maze bomeka abisiraheli ega mbabwire simpe n'ibibombe simpe na burende simpe n'ibisasu simpe n'imbunda abisiraheli nta n'inkoni nta n'ibuye badushimwe bari bafite nta n'ibuye bari gutera abasirikare bo mu Egiputa nta n'inkoni bari gukubita ziriya ngabo ariko bari bafite Imana ibera hose icyarimwe uzi kwirukankana umuntu ujya kumurwanya nta n'inkoni afite ariko ukajya kumuhururiza burya n'Imana yagira ngo ihombye Egiputa ngo maze barabakurikira ariko ndagushimye Imana ngo barabakurikira ngo bagira ngo bakurikiye abanyantege nke ngo bibwira ko bakurikiye abadashoboye bibwira ko bakurikiye abantu badafite icyo bamaze ngo badafite intwaro ngo badafite kirengera barabakurikira kumbi bakurikiye amaboko y'Uwiteka niyo mpamvu yongeza aha hari abantu mbabarira farawo yaza kumenya ibizamubaho farawo yaza kumenya kazaba hariya hariya yari kubika amagara ya y'intambara yari kukubwira ingabo ze ati nimubareke bigendere yaza kumenya umutegura Imana yari yamuteguriye farawo ntago yari kubakurikira ngo arabomeka aravuga ngo akurikiye abanyantege nke ariko nubwo bari abanyantege nke bwari ubwoko bufite isezerano bwari ubwoko bufite imbaraga z'Imana reka nkubwire Uwiteka nawe arabareka mureke mbabwire burya hari umutego w'umushibuka Imana yateguye ku bintu bikwiruka inyuma hari umushibuka uzabashibukana hari umushibuka uzabashibukana reka nkubwire Imana izi gutega kandi izi no gutegura umushibuka waruri mu mazi ariko nta makuru bari bafite iriya tekinike yo ku nyanja ndakurahiye nta muntu wari kuyirabuka ninde wari gutekereza ko Imana yagabanya amazi mo kabiri abisiraheli bakambuka reka nkubwire si ngombwa kugira amaboko akomeye si ngombwa kugira abantu barenze si ngombwa kugira abantu muziranye b'abanyacyubahiro ntabwo ari ngombwa kuba uziranye n'Imana byonyine vuga ngo birahagije ujye uryama wizigure Imana iri mu ntambara zawe ndimo ndasoza kandi reka nkubwire ngo maze barabakurikira wa barabakurikira abandi baradagadwa hari igihe tudagadwa tugatinya kubwa ibitugose ariko ikimbabaza nuko nta makuru tuba dufite burya hari ingabo ziturarira hari ingabo tugendana nazo kandi
muri bw'ikuzimu haba inama, burya no mu ijuru haba izindi, ikuzimu baranzura ariko no mu ijuru bakanzura. Nimureke mbabwire, narinde kukubwira ngo wihwema, ntuzahweme, Imana izagukureho izina ribi, ntuzigera uhwema, Imana izagukureho igitotsi, igitutsi kikuriho, ntuzahweme, izaguhindurira izina, ntuzahweme, izahindura amateka yawe. Komeza utitirize, niko Imana ikubwiye, wirambirwa, wirambika, komeza utitirize, kugira kugeza igihe uzahinduka umugisha ku isi. Reka dusenge, Imana iguhe kumvira ijambo, rikongeremo ibyiringiro, rikongeremo gukomera. Mana ifite ubutware n'ubushobozi, Mana y'imbaraga zitarondoreka, Mana yambaye icyubahiro no gukomera, Imana yicara mu ijuru ikarambiriza mu isi, Imana ifite ubuhanga, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubushobozi, Imana igitangaza, Imana igitare kisungwa n'amahanga. Ndiho mwiza, ntihemuka muzima. Haleluya, uri imfura, uri inshuti itabura kuboneka mu byago no mu makuba. Dore nkweretse isi yose Mana, kweretse abadukurikiranye kuri Kwizera Yesu TV. Ndabasengeye, umuntu wumvira ijambo rimuhembure, umuntu wumvira ijambo rimuhindure, umuntu wumvira ijambo rimurememe ibyiringiro, wongere ukomeze imitima icogoye, ufashe abanyamibabaro, ufashe abari ku rugamba, ufashe abihebye, ufashe ipfubye n'abapfakazi, ufashe abakene n'abanyamibabaro, abadafite epfo na ruguru, ufashe abatarakizwa, ufashe abaguye, ufashe ababivuyemo, ufashe ababuze epfo na ruguru. Bose ndabasengeye, kandi utange umugisha w'iburyo n'ibumoso, mugisha w'Imana utondagira abantu nk'urume, umugisha w'Imana ujye mu bihugu dutuyemo, umugisha w'Imana ujye mu bihugu abantu bavuka, umugisha w'Imana ujye mu bana bacu, umugisha wawe ujye mu byacu. Haleluya, ariko tugabire umugisha mukuru wo kuzakubona. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen.